Ngo mwana, tutiriwe turajya kure, kano kazi kabidufashamo. Ndi kubona ari danger aka ngaka. Umva mwana, ikuramo vuba uhene mwana, agakoto nakazanye. Umva mwana, igira vuba, hari ubwo ari ubwa mbere. Umva, mbabarira, numbabaze man, ndagusabye. Mwana, n'umunyereze. Ndi kukabura. Vuba vuba nyine gira. Cyagira ibyo ugira nyuma. Nagize byara iyi vuba vuba. Buretse uyu mugozi nago ari igihe gwatangira kubizana. Buretse agenge, kuko ntabwo byashoboka. Niyahuye kugira abone isomo, nta byazashoboka. Umugore nyaminagari yifata kinyine sha. Buretse njyewe buri kimwe cyose ndakimukorera, ariko kugira ansuzugurize kano kageni, buretse. Umuntu wo gusakuza buriya nagaruke, we yari gusakuza. Sha, byabona isomo. Nyamara ndi kumva urusaku. Ni ukugira ngo niyahura, ndaniyahura, isomo aranaribona. Manza wumve. Abagabo twaba twarafashwe nk'imbwa, twarafashwe nk'agatobero. Ntabwo ari twebwe, ari we. Ubwo gura kagati buriya nikavunika sha. Sha, iyo ashatse akabenzi ndakamuguriraga. Yaba ashaka za twisiti. Buretse aha byaba ari sawa. Umbabare wa mugozi we, nawe ntunenguhe, nakutura ibibazo byose. Ndaniyahura uko byagenda kose. Muri position nafata ni iyihe nziza? Ndafata iyi ya ruguru se? Ko mani kuzana umugore Sha, birutwa no kutamuzana, umuntu akibera busore. Niko wa mugabo, ugiye ni ibihe bibazo ufite byatuma wiyahura? Mumbabarire mwa basore mwe, mumbabarire hatagicomanyura. Ugomba Mbese kuja mu habaye iki? buyobozi, ntabwo Habaye ugomba kuja Je kuyahura. niyahura, umugore Oya. ngimusakinyine ntabyashoboka. Igice si yakwimye, ntabwo bibaho. Mbabarira. Ubwo Umusonga umugozi w'umugabo tuwumanure. niwuguze. Oya, ubwo umugozi ntabwo gukwemera Ibibazo umuntu kuja. yabica. Akaba basore mushaka hiki? Basi mumbabarire. Ni iki cyabaye ku buryo wakwiyahura? Nje ndiyahura. Umuntu w'umugabo Yakinyimye agatinya shisha. kwiyahura. Kandi nta kintu namukoreraga. Wari nta buyobozi bubagaye, oya. Abayobozi Abayobozi. abayobozi ntaco nababwira, ntaco nabizeza. None se Umugozi waje kuko muwusize. Reka Kwiyahura se. reka tukugire inama, uwo mugore mute wigendere. Oya, mutera iki se? Mutera iki? Ahubwo kugira abone isomo ndiyahura. Kandi wiyahura urapfa. Uzikura mu muhimbi. Naco Debe. ndiyahura, mereza umugozi. Ntabwo Ntabwo yakwakira. Ako mwa basore, ubu mbabwiye ikibazo canje ni umwacumba. Ngo tubwire. Umugore nta kintu namukoreraga, ndamuhahiraga, nkamugura akabenzi, nkamugura za twisiki, ariko dore nta kintu nsabye arakinyima. None se Shisha. aho Igiki urajya? yakwimye? Kwiyahura. Igiki yakwimye? Igikoroto sisha, igikoroto c'itabi namusabye, igikoroto c'itabi, nje kugura itabi ararinyima. None se ntabwo ukoraga umuntu w'umugabo? Oya, ashaka kwiyahura. Akasi none nimba byari bigenze guca bigasirikira, nkabura wenda igikoroto, we nayamfasha akamubwo bufasha. Ugomba ntabwo wabona umuntu uguha igikoroto cy'ijana kugira uje kwiyahura. Oya, ndiya kugira zabona isomo kugeza nanyiyumvemo, nabona ari ngombwa niho azakimera. Kandi ntabwo wabasha gupfuye. Kanayabona. Ndaba napfuye gute se? Kandi ugiye kwiyahura.